itangazo ni iry'akazi. Abantu mwese mukeneye akazi mu myanya itandukanye, cyane cyane mwe mwarangiza amakaminuza mwicaye mudafite akazi, n'abandi mwarangije amasegisiyo atandukanye, mwize hoteleri n'abandi mwize foromasi, mwese iri tangazo ni iry'akazi rirabareba cyane. Ikintu cya mbere tugiye kwibandaho ni abantu barangije ku rwego rwa kaminuza bafite impamyabumenyi zabo, cyane cyane abafite bachelors, bafite impamyabumenyi ya kaminuza ya kabiri yisumbuye. Umuntu wese ufite bachelors turamurangira akazi mu Mwegarawundi hoteli, harimo imyanya itandukanye. Mu Mwegarawundi hoteli rero ni kampanyi ikomeye cyane, ni kampanyi ya hoteli, ni kampanyi ikora ibintu byinshi cyane, haba harimo akazi kenshi kagiye gatandukanye. Rero ndaza kubabwira uburyo ki aka kazi kameze, nuko aka kazi kestaye. Buriya wanyarukira mu Mwegarawundi hoteli ukaba wabona akazi fresh cyane. Ndavuga ku bantu bafite impamyabumenyi ya kaminuza, ndavuga bachelors. Harimo imyanya itandukanye muri ofisi, management, comptable, harimo imyanya myinshi rwose itandukanye. Nawe wakwiyandikisha ukaba wajya guhatana n'abandi, watsinda ikizamini ukegukana uno mwanya, waba manager, waba comptable. Ushobora no kureba indi nshingano wakora. Buriya muri hoteli habamo ibintu byinshi cyane byo gukorwa. Irindi tangazo ry'akazi ry'abanyarwanda mwese mutuye mu gihugu cy'u Rwanda. Nobilis Hotel ni hoteli nziza cyane, ni hoteli imwe mu bashaka abakozi, cyangwa ni hoteli imwe ikeneye abakozi. Ndavuga cleaners, abakirina, abatetsi, n'aba care service, bari abantu baba bashimisha abakiriya, aba DJ, abantu nk'abo ngabo. Bivuze ngo rero bakeneye abakirina bagera muri 15, abatetsi babyize bize hoteleri 18, aba DJ nka 5 bazajya basusurutsa abakiriya, n'abakobwa b'abaseriveri beza bafite nyashi zitari nini cyane ariko n'utaba zifite nacyo, basa neza, baseka nka bike, bateye neza, bateye nk'igisabo. Mbega uramutse uteye nka Pamela, buri ushobora kuhagira akazi ukahita ugatsindira. Ukuntu nanjye mba ndi gutanga urugero ku mugore w'abandi, nanjye mbona bazanyica, ndagaswe bazanyica kabisa. Kwiyongoza muri legend nka Pamela wa The Ben bazanyica, ariko ntacyo. Abantu rero bakeneye abakozi, abaseriveri, abatetsi n'abaseriveri. Bivuze ngo namwe muraza kwiyandikisha kuri nimero ndibuze kubabwira kugira ngo aka kazi mwe mwagahabwa. Hoteli zimaze kuba 2. Abantu mwese mutagize amahirwe yo kwiga, mwacikirije amashuri, mwese muri hano mugume hamwe kugira ngo mbarangire akazi katabavuna. Akazi k'ubusekirite ndetse niko kazi ushobora kuba wajyamo ukaba wakwimenyereza akazi ukazakavamo ujya mu kandi. Buriya ni akazi rero kajya kaba gatonya, cyangwa ni akazi gaciriritse, ku buryo azuka akazi gaciriritse ariko gatuma ukuramo ibintu byinshi cyane, ugakuramo amafaranga. Abantu bakibaza ati se akazi k'ubusekirite no mu Kenya ni hari gukura amafaranga? Wakwiyandikisha rero muri kampanyi 3 ziri hano mu gihugu cy'u Rwanda: Topsec, Delta Security, RGL. Izi kampanyi zikeneye abasekiriti. Nyaruka wiyandikishe, utangire ikosi ry'amezi 3 kugira ngo winjire mu kazi k'ubusekirite. Ikosi ry'amezi 3 ugomba kurimara uri kwitoza uburyo cyo uzajya urinda, wiga indangagaciro, ibintu ngenderwaho. Amezi 3 baba bagutunze, kandi niyo ushoje baguhereza amafaranga yo kwifashisha, bakanagukodeshereza inzu mu gihe cy'amezi 2, ubundi bindi ukimenya nyuma y'amezi 2. Si ibyo si biba bibaye se ubundi? Umuntu aho ngaba guhaye fondasiyo amezi 2 waba wafatishije muri Kigali kabisa. Waba uri umuvantara uturuka kuri, amezi 2 waba wafatishije. Ngayo nguko rero. Murakoze cyane kumva itangazo ry'akazi. Nimero ndaza kuyishyira hasi muri comment, mu nyandikire muri comment. Umuntu wese ushaka akazi ku rwego navuze, mu nyandikire muri comment, ndaza kubasubiza 5 kuri kagenzi kako. Rero nimba mbabwiye yuko ahantu 3 hose hari akazi, muhamukwiye kukitabira cyangwa mukambaza ati se birasaba iki, nanze kubabwira icyo bisaba, ariko mbangira ngo mu nyandikire muri comment umbwire ngo birasaba iki, kugira ngo nanjye nkusubize icyo bisaba. Ariko reka mbanyuremo gatonya no kubicisha amatsiko.
akazi k'ubusekirite witwaza abantu batatu bakuzi, fotokopi zabo z'indangamuntu, ukitwaza icyemezo kigaragaza ko utakatiwe n'inkiko, ukitwaza CV isaba akazi, ndavuga wandika ibaruwa isaba akazi n'iy'imyirondoro, ubundi ukagenda ukadepoza. Wibagirwe kujyana n'indangamuntu yawe, icyemezo cyemezwa ko utakatiwe n'inkiko, icyemezo cyo mu mudugudu cy'imico n'imyifatire. Ibyo ngibyo bijyanye rwose akazi uragatahana. Kugira ngo sose si ibyo basaba, uretse ko kaminuza aho witwaza diporome, abantu batatu bakuzi, ahantu ugize gukora uwo mwuga, n'ahantu warangirije, n'abantu mwakoranye, n'abantu batatu bakuzi mu bajyanye n'abafite amadiporome yo biba byoroshye cyane. Muhagere munyandikire ndababwira ibisaba, reka ndeke kubibabwira kuko ndamutse mbivuze nkabirangiza ntabwo mwanyandikira muri comment. Ariko nimba ukeneye akazi, kora subscribe, fungura inzogera, utwandikire wakoze subscribe. Nimba warayikoze ni iby'agaciro, tuhita tugufasha cyane byihutirwa ubona akazi. Andika muri comment hasi, nanjye ndahita nguhereza nimero, ubundi tukomeze tudiringe kugira ngo akazi ube wakabona. Ibi ndi kuvuga ntabwo ari ubutekamutwe, ntabwo ari ubutubuzi, ni amafaranga usabwa nta na make, nta n'ikiguzi bisaba, ni ukutwandikira gusa. Serivisi ni ubuntu, ntabwo ari ukuvuga ngo niba abatubuzi bo ku nkoranyambaga ngo batubura. Nta butubuzi buri hano, nta butubuzi buri hano, nta mafaranga usabwa, nta kintu na kimwe usabwa. Icyo usabwa wowe ni ukwigaragaza ukabona akazi. Nongera kubibutsa, hari uruganda rwiza cyane ruri ku isoko rushyashya, runo rwo rushaka abakozi. Urwo ruganda bakaba barwita Baking Gozeti, rukaba rukora biswi nziza cyane, amasinagisi y'ubwoko bwose. Nabo ndaza kubarangirayo akazi. Murakoze cyane, Imana ibarinde, ibahezagire, ibahereze umugisha. Take you so much, take you too, take you bro, take you darling. hari igihe nyamvuga ibintu nanjye nkavuga atari ku bundi ubu mba nahanzweho. Nongera kwibutsa yuko njye na Nita Pendo na Rusine tuzaba turi convention center mu gihe isiganwa ry'amagare rizaba ribera mu gihugu cy'u Rwanda. Murakoze cyane, muzaza twifatanye n'abandi gufana abafana cyangwa abantu bacu bazaba